hari ibintu 10 bishobora kuba byerekeye ku maraso. Kugira amaraso mu mutwe icya mbere n'ukurakara. Kugira amaraso mu mitsi n'ukugira imbaraga. Kugira amaraso ashushe n'ukugira umurava mu kazi ukora. Be yacyo kugira amaraso ashushe n'ugukunda igitsina mu rwego rwo hejuru. Abahungu bafite ubushyuhe, abakobwa bafite ubushyuhe niho byakomotse. Icyakane kugira ikintu mu maraso n'ukugikunda no kukimenya neza. Ura mwana imibara ifite mu maraso. Gatandatu gutanga maraso n'uguhara ubuzima bwawe. Mu yindi nyito baravuga ngo yarahije amaraso, kurahiza amaraso no gutanga amaraso n'uguhara ubuzima bwawe. Be yayo gutanga amaraso n'ukugabanyiriza amaraso ku batayafite. Umunane gusaba amaraso n'ugushoza intambara. Icyenda kumena amaraso n'ukwica. Icumi kwiremamo amaraso n'uguhagarika umutima. Iyo urosa amaraso, iyo weretswe amaraso, iyo ubona ikiboneka ubona amaraso, iyo wishyuri ubona amaraso, ibi byose bigira icyo bisobanura. Nabyo ni icumi. Ushobora kurota ubona amaraso. Icya mbere ni ubuzima. Icya kabiri ni amavangingo atukura. Noneho hariya icya gatatu ni ubugingo. Icya gatanu ni inzirakarengane. Icya gatandatu inshungu. Icya karindwi imbabazi. Icya munane umuhuza. Icya cyenda isezerano. Icya cumi amahoro. Igisoza byose noneho amaraso ni imbaraga. Amaraso yatangiye kubaho ryari? Imana irema Adamu, kumwita Adamu nuko yari afite amaraso. Ariko turareba noneho hano agaciro k'amaraso. Amaraso, igitambo cy'amaraso cyagaragaye mu ngobyi ya Edeni ubwa mbere, Adamu na Eva bamaze gucumura. Adamu na Eva ntibaba bagipfuye, Imana ibaga itungo, ibambika urwambiko rwa imyambaro y'impu, irayifata irabambika. Ntibaba bagipfuye itwikira ubwambure bwabo. Ubwo ni ukuvuga ngo igitambo cyabonetse mu ngobyi ya Edeni cya mbere cyari icy'amaraso. Abeli nk'umuziranenge hamenetse amaraso y'ubuziranenge, yari amaraso y'igitambo gishimwa. Na nizo mpamvu ijambo ry'Imana riravuga ngo kwizera niko kwatumye Abeli atanga ituro riruta irya Kayini kuba byiza. Abeli yajanye kiva amaraso. Cya kiva amaraso kinezeza Uwiteka, kuko Imana yanejejwe n'amaraso y'igitambo. Amaraso rero igitambo cyagaragaye mu gihe cya Abeli. Igitambo cya gatatu cyagaragaye mu gihe cya Isaka, Aburahamu atamba umwana we w'ikinege ku musozi Moriya. Aburahamu yitegereje inyuma ye abona imfizi y'intama amahembe yafashwe mu migina, arayishyikira itamba mu cyimbo cya Isaka. Imana irebye kwizera kwe aribwo yahagaritse ukuboko kwari gufasha umusho agiye gusogota Isaka, abona intama yo gucungura. Ya ntama bayishyira ku gicaniro hejuru ya za nkwi kuko yavaga amaraso, noneho Aburahamu ayitamba mu cyimbo cya Isaka. Abisirayeli mubabwire baziyendere umwana w'intama cyangwa umwana we utaramara umwaka, ijambo ry'Imana riravuga ngo bawubikire, bafata amaraso yawo bawisige ku nkomanizo zombi z'umuryango no ku ruhamyo rw'amazu bawuririyemo. Noneho kuri 13 ijambo ry'Imana riravuga ngo ayo maraso azababera ikimenyetso mu mazu murimo, nanje ubwo nzaza nzabanyuraho. Ni ukuvuga ngo nta cyago kizabarumbura mu gihe cyo kurimbura Abanyegiputa. Ubwo nzaza nzabanyuraho, nimbona amaraso kibabera ikimenyetso ko muri abana ba Isirayeli, noneho mbanyureho mubashe gucungurwa. Amaraso twacungujwe amaraso y'igiciro cyinshi, nk'ay'umwana w'intama utagira inenge cyangwa ibara, ariyo maraso ya Yesu Kristo. Mu maraso rero hari imbaraga. Gusenga everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha, nunanirwa usenga uzaneshwa. Senga. Reka twongere tubasuhuze kuri uyu munsi mwiza Imana yongeye kuduha. Kuri uyu munsi Imana yongeye kuduha umugisha, ikaba yongeye kuduha ubuzima bwo kubaho.
bibutse ko hari benshi bamaze kugira acicikirwa ku byo turacyariho nagaruko tubarusha gukundwa n'Imana cyangwa se kuba abantu bakomeye ahubwo nuko umunsi wabo wageze bakitahira twebwe tukatukiriho hari ikimana rero idusigarije no kugira ngo twumve ikimana igambiriye ku buzima bw'isi cyangwa ku buzima bw'abantu n'uburyo bagomba kubaho ku buzima bwo kubaha Imana no kugendana n'Imana neza turi hano rero tubagezaho ibyo biganiro kugira ngo mubikurikire kugira ngo wumve ibiganiro byacu ukora subscribe warangiza ugakanda share warangiza ugakora comment ukandika ukatubwira uko ubyumva cyangwa se ugatanga haleluya cyangwa se iby'umunezero bikurimo kubwira ijambo ry'Imana wumvise rero turi kumwe n'umukozi w'Imana Dr. Murabizi muramusanga asanzwe kuri uru rubuga asanzwe kuri televiziyo atugezaho amagambo y'ubwenge muzi ko bagezaho amagambo afite ubwenge kandi yimbitse agusobanura ikintu ukacyumva neza n'umusobanuzi ukomeye kandi Imana yasize amavuta gwagurose mu buryo bukomeye rero murabizi ko tugezaho ibiganiro bikomeye bigendanye n'iby'ibyaha n'umusaza cyangwa se n'umukozi w'Imana uvuga ibintu bigendanye n'ibyaha yaravuze ati Bibiliya igitabo cyanditswe mu inzandiko zanditswe muri iki gitabo cya Bibiliya harimo ibyaha 320 hari ibyaha rero amaze kudusobanurira mu mazi iminsi mubikurikira ntabwo ari cyo cyigisho agiye kujyaho ahubwo ari ibindi umwuka yateguye ku buzima bwe agiye kudusobanurira ariko nibyo byigisho by'ibyaha azakomeza kubitugezaho nuko tubashaka ko uyu munsi ahindura inyito y'icyo agomba kutwigisha murakoze Uwiteka abagirire neza kandi Uwiteka abakomeze reka twakire Dogiteri turakwakire wibwira abantu hanyuma tutangire n'ikigisho cyacu urakoze cyane mwene data tugiye gusenga imana mana turagushimiye turaguhimbajwe zenezi uyu mwanya wemeye ko twongera kuganira ijambo ryawe reka ijambo rya ritubere itabaza ari muri kiri birenge byacu reka ijambo ryawe ritubere inyundo imena urutare reka ijambo ryawe ritubere imbuto itabora turi kumwe n'ubwoko bwawe abatwumva bari hirya no hino nabo turi kumwe bose babashe kugira ico cyo byavugurura mu mitima yabo kugira ngo wese akangukire kwitirirwa izina ryawe ni ku bwa Yesu amina turaganira ku kintu citwa amaraso ni impazi birego Pierre amaraso muri Bibiliya atubwira ibintu bitandukanye ariko mu bumenyi bw'isi hari ibintu 10 bishobora kuba byerekeye ku maraso abantu babikoresha baca umugani amaraso kugira amaraso mu mutwe icyambere n'ukurakara yaze ngo mwanga kumenya ufite amaraso mu mutwe uburakaye kugira amaraso mu mitsi n'ukugira imbaraga kugira amaraso ashushe n'ukugira umurava mu kazi ukora be yacyo kugira amaraso ashushe ni ugukunda igitsina mu rwego rwo hejuru abahungu bafite ubushyuhe abakobwa bafite ubushyuhe nibo byakomotse icya kane kugira ikintu mu maraso ni ukugikunda no kukimenya neza uriya mwana imibare ayifite mu maraso uriya mwana amashanyarazi abifite mu maraso arabikunda kandi abizi neza gatanu kugira amaraso ashushe ni ugukunda igitsina mu rwego rwo hejuru koko twakivuze gatandatu gutanga amaraso ni uguhara ubuzima bwawe mu yindi nyito baravuga ngo yarahije amaraso kurahiza amaraso no gutanga amaraso ni uguhara ubuzima bwawe be yayo gutanga amaraso ni ukugabanyiriza amaraso ku batayafite ibyo bita transfusion sanguine kugabaniriza amaraso yawe ku batabira bagita gutanga amaraso cyangwa guhara ubuzima umunane gusaba amaraso ni ugushoza intambara icyenda kumena amaraso ni ukwica icumi kwiremamo amaraso ni uguhagarika umutima aya ni amagambo bakoresha rero bakoresha ijambo amaraso ahangane mu rwego rw'isi ariko mu rwego rw'itorero nk'uko twabiganira ubushize hari abantu baganira n'Imana mu nzira z'itumanaho kubabonekerwa kubarota kuberekwa kubakoresha ikimenyetso n'igitangaza kubakoresha amandiko kubakoresha ubuhanuzi kubakoresha ihishurirwa amaraso afite icyo asobanura iyo urose amaraso iyo weretswe amaraso iyo ubona ikiboneka ubona amaraso iyo uhishurirwa ubona amaraso ibi byose bisobanura nabyo ni 10
amaraso ni icyo bita liquide ni nkugaga rw'amazi cyangwa se amazi nokuvuga ngo hangaha amazi nibyo bicu bya rukokoma byo mwijuru igotwa nibirundo nuvanga ibirundo by'amazi babyita amaraso ariko yari umutuku kuko ijambo Adamu risobanura umuntu igasobanura amaraso igasobanura ibumba noneho rero nico bisobanura amaraso bisobanura ngo Adamu ni umuntu waremwe mu ibumba ariko riva amaraso umutuku amaraso ibumba umuntu mu gihe boro byose ni Adamu noneho ricyambere kubonekerwa ushobora kurota ubona amaraso icyambere ni ubuzima itangirira 9:4 icyakabiri ni amavangingo atukura hariya ni itangiriro igice cya 4:7 noneho hariya icya 3 ni ubugingo Yohana 6:52-54 cyangwa kuramiteka icya 5 ni inzira karengane Matayo 27:3 icya 6 inshungu Abaheburayo igice cya 9:12 icya 7 imbabazi Abaheburayo igice cya 9:22 icya 8 umuhuza Abaefeso 2:14 icya 9 isezerano Luka 22:20 n'Abakorinto 1:11-15 icya 10 amahoro Abaefeso 2:15 igisoza byose noneho amaraso ni imbaraga yanditswe mu Baheburayo ibice 9:14 ni ukuvuga ngo amaraso ni amavangingo atukura atuma umuntu agira agenda ariko amaraso ni ubuzima amaraso ni ubugingo amaraso ni inzira karengane amaraso ni inshungu amaraso ni imbabazi amaraso ni umuhuza amaraso ni isezerano amaraso ni amahoro amaraso ni imbaraga ahangaha rero ku bantu berekwa ushobora kubona amaraso igisubizo kizaba kimwe muri biriya twatanze ku rutonde amaraso yatangiye kubaho ryari Imana irema Adamu kumwita Adamu nuko yari afite amaraso ariko turareba noneho hano agaciro k'amaraso amaraso igitambo cy'amaraso cyagaragaye mu ngobyi ya Eden ubwa mbere Adamu na Eva bamaze gucumura ijambo ry'Imana rivuga ngo wumva imirindi w'Uwiteka imanuka muri ya ngobyi mu mafi ya Nimusi Adamu na Eva bihisha imirindi y'Uwiteka. Uwiteka aravuga ngo Adamu uri hehe. Aravuga ngo numvise imirindi yawe ndihisha kuko nambaye ubusa. Uwiteka aramaza ngo ninde wakubwiye ko wambaye ubusa. Ahangaha ubwo Imana yamanukaga yari yabibonye kuvuga ngo Adamu uri he ntabwo Imana yari ihayobewe. Kwari ukugira ahubwo ngo Adamu kumwibutsa umwanya yarimo ataracumura. Kuvuga ngo uri he iyo umupasteri abaje umukristo ngo ariko uri hehe nuba ngo ntabavuze ngo sinkureba abamubaje ngo mbese urwego warugezemo dukurikije kwemera kwawe ubu ngubu uri hehe wakwibaza ukisubiraho ahangaha rero igitambo cyakoreye mu ngobyi ya Edeni itangiriro 3:21 haravuga ngo Uwiteka Imana iremera Adamu n'umugore we imyambaro y'impu irabambika Nuba ngo ubwo Imana yamanukaga Adamu na Eva barekwe kurimbuka ariko kubwo imbabazi zayo Imana iravuga ngo ngiye kubacungura kuko bamaze gukora icyaha ijambo ry'Imana iravuga ngo bamenya ko bambaye ubusa biremera ibibabi by'imitini biremera ibicocero nuba ngo mu bibabi by'imitini biremera ibicocero Uwiteka aravuga ngo Adamu uri he aravuga ngo numvise imirindi yawe ntinyishwa yuko nambaye ubusa ninde wakubwiye ko wambaye ubusa ahangaha Imana kubwiye imbabazi zayo rero kuko ntibabashije kwambika ubwambure bwabo nta mukristo wabasha gutwikira icyaha cye na Adamu na Eva byarabananiye bageragereshe ibabi by'imitini ngo bambike ubwambure bwabo ariko Uwiteka abona ko bashira ubwambure ari uko Imana ubwayo ari ibihambitse ijambo ry'Imana riravuga ngo Uwiteka fata imyambaro y'impu arabambika kugira ngo bashire ubwambure icyo gihe
Adamu na Eva niko bwabaye ubwa mbere bwa Pasika yo gucunguzwa amaraso kuko itungo ryapfuye kugira ngo ribonekwe umwambaro w'uruhu rwambika Adamu na Eva nuko ryamenya amaraso ayo maraso akababera umpongano kugira ngo bacungurwe Adamu na Eva ntibaba bagipfuye Imana ibagitungo ibambika urwambiko rwa inyambaro y'impu irayifata irabambika ntibaba bagipfuye itwikira ubwambure bwabo ubwo ni ukuvuga ngo igitambo cyabonetse mu ngo bya Edeni cya mbere cyari icy'amaraso icya kabiri ni igitambo cya Abeli kiva amaraso cyabonetse mu itangiriro kane kane Abeli nk'umuziranenge hamenetse amaraso y'ubuziranenge yari amaraso igitambo gishimwa na nizo mpamvu ijambo ry'Imana riravuga ngo kwizera niko kwatumye Abeli atanga ituro riruti rya Kayini kuba byiza Imana yitegereza neza ituro rya Abeli yitegereza nabi ituro rya Kayini ni ukuvuga ngo Abeli yajanye kiva amaraso cya kiva amaraso kinezeza Uwiteka kuko Imana yanejejwe n'amaraso y'igitambo amaraso rero igitambo cyagaragaye mu gihe cya Abeli itambo cya gatatu cyagaragaye mu gihe cya Isaka Aburahamu atamba umwana we w'ikinege ku musozi Moriya ariko haza kubonekerwa guturutse mu ijuru kirabonwa ni ukuvuga ngo kizabonwa ku bw'imbabazi z'Uwiteka havuga ngo Imana irakibonera ni ukuvuga ngo iri pourvoir provide ni ukuvuga ngo Imana yibonera igitambo mu cyimbo cya Isaka Aburahamu yitegereje inyuma ye abona imfizi y'intama amahembe yafashwe mu migina arayishyikira itamba mu cyimbo cya Isaka Imana irebye kwizera kwe aribwo yahagaritse ukuboko kwari gufasha umusho agiye gusogota Isaka abona intama yo gucungura ya ntama bayishyira ku gicaniro hejuru ya zankwi kuko yavaga amaraso none Aburahamu ayitamba mu cyimbo cya Isaka itangiriro 22 umurongo wa mbere kugera ku murongo wa 10 hari amagambo atubwira ku gitambo cya Isaka ndetse kugeza kuri 14 haratubwira ngo kizabonwa igitambo cya kane Abisirayeli bava mu Egiputa Uwiteka hamagaye Mose na Aroni arababwira ngo uku kwezi kubabere imfura mu mezi Abisirayeli mubabwire baziyendere umwana w'intama cyangwa umwana we utaramara umwaka ijambo ry'Imana riravuga ngo bawubikire bafata amaraso yawo bawisige ku nkomanizo zombi z'umuryango no ku ruhamyo rw'amazu bawuririyemo noneho kuri 13 ijambo ry'Imana riravuga ngo ayo maraso azababere ikimenyetso mu mazu murimo nanje ubwo nzaza nzabanyuraho ni ukuvuga ngo nta cyago kizabarumbura mu gihe cyo kurimbura Abanyegiputa ubwo nzaza nzabanyuraho nimbona amaraso kibabere ikimenyetso ko muri abana ba Isirayeli none mbanyureho mubashe gucungurwa Imana yagaragaje ko Abisirayeli bagomba gucungurwa n'amaraso y'umwana w'intama umwana w'intama utaramara umwaka imbaraga z'amaraso rero amaraso igihe cyose ni inshungu angaha amaraso yabereye igitambo abana b'Isirayeli kuko ikimenyetso nuko basize amaraso ku nkomanizo zombi z'umuryango no ku ruhamo noneho yamazu baririyemo wa mwana w'intama cyangwa umwana w'ihene utaramara umwaka ariko ijambo ry'Imana yavuga ngo nanje ayo maraso azababere ikimenyetso nanje nimbona amaraso nzabanyuraho nta cyago kizabarimbura ubwo nzatsemba Abanyegiputa nta kizabageraho kuko amaraso azabakikira akabera ikimenyetso nzabanyuraho nzasimbuka ni ukuvuga ngo yari Pasika y'ubundi bwoko aravuga ngo nzasimbuka Pasika bisobanura ngo pasaha mu gihe burayo mu gusimbuka mu buryo bwo kurengera ni ukuvuga ngo ariko ugakandagira icyakwangirika ariko icyo wasimbutse ukirengera kikaba gifite agaciro kuruta icyo wakandagiye niko bisobanura Pasika ubwo iyo umuntu ari kugenda mu nzira rero akagera aho intozi ziri akazisimbuka ntabwo abakoze Pasika kuko yazisimbukiye ubwoba ariko iyo umwana yicaye imbere yawe ukabura aho unyura ugasimbuka ugakandagira inkoko iri mu magi nuko wa mwana
yarafite agaciro kuruta ya nkoko iyo kandagiye ya nkoko ibera igitambo wa mwana ukamukoreye pasika kuko amusimbutse ukamucejeje ukamunyuraho bisobanura ngo kunyuraho hari icangiritse mu cimbo cy'umwana pasika hari ico warengeye nico nicangiritse mu cimbo cy'ico warengeye niko bisobanura anga rero impfizi y'intama mu gihe cya Aburahamu yibonekeye yasimbuye Isaka nukuvuga ngo yangirika mu cimbo cya Isaka Abisirayeli nabo bari kuva mu Egiputa bari bakwiriye gupfa kubw'ibyaha byabo ariko umwana w'intama Uwiteka yari yategetse ko bawubikira umwana w'ihene yari yategetse ko bawubikira wababereye incungu ntibaba bakirimbutse ariko abanyegiputa batahawe ibyo tegeko uretse abiganya Abisirayeli gusiga amaraso ku nkomanizo kuko hari Abisirayeli batavuye mu Egiputa hari n'abanyegiputa bajanye n'Abisirayeli ni ukuvuga ngo ababwaye amabwiriza yo gusiga amaraso ku nkomanizo zombi no ku ruhamo rw'umuryango ari abanyegiputa bakomeje urugendo hamwe n'Abisirayeli ariko ya maraso ababera ikimenyetso noneho Uwiteka Imana mu gihe cyo kurimbura abanyegiputa kuko Uwiteka yari yarahiye gusohoza amateka aravuga ngo nanje nimbona amaraso nzabanyuraho amaraso ya Yesu rero afite imbaraga kuko niyo atwungwa n'Imana muri Yohana ya mbere igice cya kabiri umurongo wa mbere kugeza kwa kabiri avuga ngo bana bato ndabinginga ngo mudakora icyaha ariko nihagira ukora icyaha dufite umurengezi udusabira ku Mana ariwe Yesu Kristo ariwe mpongano y'ibyaha byacu ntabwo ari ibyaha byacu gusa ahubwo amaraso ya Yesu ni impongano y'ibyaha by'abari mu isi bose amaraso ya Yesu rero ararukomeye kandi afite imbaraga byo kweza ibyaha by'abari mu isi nizo mpamvu no muri Petero ya mbere igice cya mbere umurongo wa 19 aravuga ngo mwacungurwa amaraso y'igiciro cinci nkaye umwana w'intama utagira inenge cyangwa ibara ariyo maraso ya Yesu Kristo Abisirayeli bacunguzwaga amaraso y'ibitambo umutambyi yinjiraga ahera cyane afite amaraso atayaye ihema ryari rifite imyanya itatu hari umwanya wa mbere bitaga igikari parvi hakaba umwanya wa kabiri witwa gahera hakaba n'uwitwa gahera cyane aho umutambyi yinjiraga rimwe mu mwaka kandi akaba yiyejeje umwaka wose yajanaga rero amaraso ataraye akayasiga ku ntebe y'ihongerero Abisirayeli bose bakabarirwa ibicumuro byose ku mbaraga z'ayo maraso none ubwo yagendaga yiyejeje yakuragaho inyegamo umwenda ukingirije ahera akinjira aho yabanzaga kwinjira akingiramo hari abamarayika bahuje amababa none ayo mababa yarateganye n'intebe y'ihongerero ariwo mupfundikizo w'iyo sandugu iyo sandugu niyo yabagamo imbaraga z'Imana ubudahangarwa bwayo bukaba munsi y'ayo mababa iyo Abisirayeli babaga bari ku rugamba baterura igisanduku y'isezerano bayitereka imbere bakanesha bayitereka imbere bakanesha bayitereka imbere bakanesha baba bakoze ibyaha abanyamahanga bakayibaka iyi sanduku y'isezerano yarimo imbaraga kuko yarimo inkoni ya Aroni yapfunditse uburabyo yashushanyaga ubudahangarwa rw'igihe kizaza bwa Kristo noneho ikabamo ibisate bibiri by'amabuye biri amategeko hakabamo n'urwabya rurime manu none intebe ipfundikiye bakayita intebe y'ihongerero umutambyi akingira afite amaraso ataraye ariko akaba arayo itungo ritagira inenge niyo yaminjagiraga ku ntebe y'ihongerero agakora imihango y'ubutambyi Abisirayeli bakababarirwa aya maraso rero yagiraga imbaraga ijambo ry'Imana riravuga mu Baheburayo ibice 9 umurongo wa 14 haravuga ngo niba amaraso y'ihene n'aya mapfizi n'ivu ry'inka yiriza byeze imibiri yanyu igahumanuka mukababarirwa ni kangahe amaraso ya Yesu Kristo witambye atagira inenge kubw'umwuka w'iteka ntazahumanura imitima yanyu akabezaho imirimo ipfuye kugira ngo mubone uko mukorera Imana ihoraho
nuvuga ngo niba amaraso y'intama yarezaga ibyaha, amaraso y'ihene akeza ibyaha, kandi imibiri y'Abisirayeli igahumanuka. Ikibazo kirabagiye ngo ntabwo amaraso ya Yesu Kristo witambye atagira inenge kubwo umwuka w'iteka ntazarushaho guhumanura imitima yanyu akayezaho imirimo ipfuye kugira ngo mubone uko mukorera Imana ihoraho. Abaheburayi 9 umurongo waho wa 22 avuga ngo erega uhereye kera kose mu bakurambere bacu ibintu hafi ya byose ukurikije amategeko byezwa n'amaraso, hatabaye kumeneka amaraso ntihaba kubabarirwa ibyaha. Narizo mpamvu mu maraso harimo incungu, mu maraso harimo amahoro, mu maraso harimo umuhuza w'Imana n'abantu. Ku ijambo ry'Imana iravuga ngo nkuko Kristo yemeye kubabarizwa abanyabyaha, Petero ya 1:3-18, abakiranutsi nabo bagomba guhora biteguye kubabarizwa abakiranirwa kugira ngo bayobore ku Mana, kuko Yesu amaze kwicwa mu buryo bw'umubiri ariko amaze kuzurwa mu buryo bw'umwuka. Uwo mwuka niwo yajyanye kubwiririsha abantu bari mu nzu y'imbe kuva mu minsi ya Nowa. Na n'uyu munsi ijambo ry'Imana ravuga ngo amazi niyo akibakiza mu buryo bw'igishushanyo, atari uko akuraho icyo ryo ku mubiri, ahubwo ni indahiro y'umutima uticira urubanza ibakirisha kugaragaza ishusho yo kuzuka kwa Yesu yo muvuye muri badisimu. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu abatijwe aberekanye Yesu wahambwe akazuka, ni ukuvuga ngo twahambanye nawe tuzuranwa nawe, noneho umubabaro niwo ushushanya amaraso yo gupfira bagenzi bawe. Ni ukuvuga ngo niba Kristo yemeye kubambwa kubw'ibyaha byacu, umukiranutsi nawe ijambo ry'Imana avuga ngo ahore yiteguye kubabarizwa abakiranirwa kugira ngo abashe kubayobora ku Mana. Yesu Kristo abambwa yari hagati y'abambuzi babiri, abo bambuzi babiri bari bamwegereye kimwe. Iyo barambura amaboko bafite ubushake bagombye kumukoraho, ariko abantu benshi bashobora kwegera Imana bakanazimira. Nubwo iyo barambura amaboko babashaka kumukoraho bagakira, ariko ntabwo bamukozeho bombi, ahubwo umwe yamukoze arakira undi yamukoraho ararimbuka. Biriya byashushanyaga isi y'abantu babiri, abanyabyaha bazarimbuka n'abakiranutsi bazahabwa ubugingo buhoraho. Ariko icyatumye umwe akizwa ni iki ngiki? Icya mbere, yemeye ko ari umunyabyaha. Ijambo ry'Imana ravuga ngo bose bakoze ibyaha ntibashikira ubwiza bw'Imana, ahubwo dutsindishirwa n'ubuntu bwayo Imana ibiduhereye ubusa bwo gucungurwa kubonerwa muri Yesu Kristo. Yemeye ko ari umunyabyaha. Icya kabiri, yemeye ko Yesu Kristo atagira icyaha. Ijambo ry'Imana ravuga ngo niwatuza akanwa kawe ko Yesu Kristo ari umwami kandi ukizera mu mutima wawe ko Imana yamuzuye mu bapfuye uzakizwa. Ahangaha aravuga ngo nta caha yakoze, nta n'uburiganya bwabonetse mu kanwa ke. Yaratutswe ntiyabasubiza, yarakubiswe ntiyabakangisha, ahubwo aritanga ubwe yidacurwa kibera, yikorera ibicumuro byacu abibambanwa ku giti, kandi imibyimba niyo adukirisha. Ahangaha muri Imana bavuga ngo yemeye kubabazwa, adusigira icyitegererezo kugira ngo natwe tugere ikirenge muce. Ni Petero ya 1:2 umurongo waho wa 21, yemeye kubabazwa aritanga ubwe, ariko ari ukugira ngo adusigire icyitegererezo kugira ngo tugere ikirenge muce, amena amaraso kugira ngo tubashe gucungurwa. Amaraso rero ni imbaraga. Ahangaha ingingo iheruka aravuga ngo yizeye kuzuka, kuko yabwiye umwami Yesu ngo uzanyibuke nugere mu bwami bwawe. Ntabwo yizeye kuzuka ariko atarabona umuntu azuka. Yari agiye gupfa, agiye guhambwa, abonye ko na Yesu ku musaraba bagiye gupfana, ariko ararabukwa yumva ko abapfuye bazazuka niba bizeye umwami Yesu. Abararabutswe aravuga ngo rata njye uzanyibuke nugaruka mu bwami bwawe. Umwambuzi wa kabiri warimbutse we yaravuze ngo uri umwana w'Imana ikuraha natwe dukuraha, ntubishoboye. Ariko naravuga ngo no gutinya ntutinya Imana, twakoze ibyaha turigenewe urudukwiye. Ariko uyu mukiranutsi
arahorwa iki kuki utabaje ico yazize twakoze ibya turi babiri ariko twabambwe turi batatu wa gatatu yakoze iki niho Yesu yamurebesheje amaso y'imbabazi aravuga ngo uyu munsi turi bibane muri paradizo yera y'Imana amaraso twacungujwe amaraso y'igiciro cinci nkaye umwana w'intama utagira inenge cyangwa ibara ariyo maraso ya Yesu Kristo mu maraso rero hari imbaraga hariya mu Baheburayo bice 10 murongo wa 29 haravuga ngo gukerensa amaraso y'isezerano nungu gukora icyahankana ngo nibakora icyahankana ariko bamaze kumenya ukuri ngo ntabwo bagisigaye impongano y'ibyaha yayindi Yesu yemeye kumena amaraso apfira abera bose ijambo ry'Imana bavuga ngo sabera gusa ahubwo n'abaturi isi yose bacungujwe amaraso ya Yesu ariko bose ntibakira umuhamagaro ni rusange ariko kwitaba ni gatozi abantu barahamagawe n'arizo mpabye ijambo ry'Imana bavuga ngo abo yamenye kera yabahamagaye abo yamenye yarabatsindishirije ayo batsindishirije yabahaye ubwiza ariko kwitaba ni personnel nukuvuga ngo umuhamagaro ni rusangi ariko kwitaba ni gatozi umuntu yitaba ku gitice kandi ntabwo ari agahato ijambo ry'Imana ravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana w'ikinege kugira ngo uwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho hariya n'uwizera wese ku ijambo ry'Imana ravuga ngo uwizera akabatizwa azakizwa ariko utizera azacirwaho iteka haravuga ngo hari n'ibimenyetso bigumana n'abizera ngo bazarambika ibiganza ku barwayi mu izina rya Yesu bazanywa n'ikintu kica ntacu kizabatwara mu izina rya Yesu bazafata inzoka mu izina rya Yesu bazavuga indimi nsha mu izina rya Yesu ibyo ni ibimenyetso bagaragaje bigumana n'abizera ariko hacinda rero ba ngo uwizera wese akabatizwa azakizwa ariko utizera azacirwaho iteka mu maraso rero hari imbaraga niba amaraso ashushanya ubugingo amaraso agashushanya ubuzima amaraso agashushanya inzira karengane amaraso agashushanya incungu amaraso agashushanya imbabazi amaraso agashushanya umuhuza amaraso agashushanya isezerano amaraso agashushanya amahoro amaraso agaheruka bibumbiye hamwe akitwa imbaraga imbaraga zo mu maraso ya Kristo nizo zadukijije Imana idufashe kandi ifashe nabera bumva ijambo ryayo twumva imbaraga ziri mu maraso tureke gukerensa amaraso ya Yesu iyo ukoze ibyahankana wararangije kumenya ukuri ubukerensheza amaraso ya Yesu ijambo ry'Imana bavuga ngo ntabwo abagisigaye impongano y'icyaha mwirinde bene data mube maso mudakerensa amaraso y'umwana w'Imana kuko gukerensa amaraso ni ugukora icyahankana amaraso ya Yesu rero afite agaciro kuko niyo yaducunguye Imana yacu idufashe kandi idukomeze duha amaraso ya Yesu agaciro mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amena ni mpazi birego Pierre nimero ya WhatsApp ku bashaka gukurikira ikiganiro no kubaza ibibazo ni 0786 6 6 6 0 0 7 6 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
kera mana turagushimiye turaguhimbaje kubi ijano byawe ijambo ryawe ni umutsima utera imbaraga ijambo ryawe ni inyundo imena urutare ijambo ryawe ni imbuto itabora turi imbere yawe rero kubwa ijambo ryawe turasengera bene data ari mu bihugu bitandukanye mu migabane y'isi itandukanye abazumba ijambo ryawe bazabashe gukomezwa naryo kandi buri wese ahagurukire gukora umurimo wawe ku ijambo ryawe riradukuza Yesu yabwiye abayuda bamwizeye ngo nimuguma mu ijambo ryanjye muzaba bigishwa banje nyakuri namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura reka abigishwa bawe bose bumva abagambo babushe kubaturwa n'ijambo ryawe aho bari hose mu isi zitandukanye mu bihugu bitandukanye mu turere dutandukanye wumva ijambo ryabashe gukomezwa naryo kandi arizirikana igihe cyose kugira ngo umuntu wese ye kuzakerenza amaraso y'isezerano ahubwo umuntu wese ave mu byaha kugira ngo yubahize inshingano yo gucungurwa kandi igitambo cya Yesu Kristo cyatubereye incungu akaba impongano y'abisi bose kibashe gucungura bose mu izina rya Yesu Kristo amena.
turabashimiye muri uyu mwanya mwiza umwanya imana igaragaje imirimo ikomeye imbaraga mu maraso mwasobanukiwe mwasobanukiwe n'agaciro k'imbaraga z'amaraso mwasobanukiwe n'amaraso icyaricyo uwiteka abagire neza uwiteka abakomeze kumwe n'umukozi w'imana dogiteri watugezagaho abantu n'icyo amaraso yavugaga n'icyo asobanuye kandi nzi ko musobanukiwe imana ibagiriye neza rero ndagira ngo mbabwire ngo nakagaruka ni umubyeyi wacu turamukunda amaze atubwiriza ibintu byinshi kandi tugasobanukirwa ngaho rero imana ibagiriye neza turi kumwe nakagaruka uwiteka bakomeze amen shalom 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 gusenga everyday gusenga buri munsi nusenga uzanesha nuna negwa usenga uzaneshwa senga.